Telefone yanjye. Ahubwo utazira kurukana, amaze kukubona. Nimubona mucitse, mumenye ko ndimba. Ahubwo sha, uzi ikintu dusigaje? Ni kimwe, kaze nkwereke. Mumbabarire rwose. Ndavuze ngo ibyo ufite byose bizane hano. Ni ukuri, mbabwije ukuri, nta kintu mfite na kimwe. Ndavuze ngo telefone, imyenda, inkweto, urava aha ngaha ari uko ubisize. Ndakurahiye, ndayibaha rwose, ndayibaha, ndayibaha. Urayizana, nayizana. Ndayibaha rwose. Urayizana? Ndayibaha. Zana hano. Mwakire rwose. Ni ukuri, mbabwije ukuri, hari ubundi buryo twabikoramo bitari ubu ngubu. Umva, musubize urukweto rwe, ariko telefone yemereze hano. Rwose murakoze. Dukura inzoka mu kanwa. Umva, ikintu dukeneye ni ubwo buryo bwa kabiri twabikoramo. Ni ukuri, ndababwiza ukuri, njyewe mfite papa w'umukire, ariko muramutse mundekuye nagenda nkabazana nkamuzana akabaha amafaranga. Umva sha, abana bo mu gikoma cya avoka, uragenda ubwire so ngo aduhe amafaranga, aguhe amafaranga twishyure. Twamuhingiye, twamukoreye iki? None ngiye telefone yanjye muyijyanye, mwamingi. Impamvu baberanye nari kuvuga gutyo nuko n'imyenda yisigaranye nayo dutangire tuyimwambure. Oya rwose, mumbabarire, ariko ni ukuri ngiye nagenda nkabwira papa akaza, twese tugafatanya kumwiba, amafaranga ari buve turi buze kuyagabana. Yes, urabyumva kabisa. Uyu niwo mupangu twashakaga. Iyo niyo deal. Ngo mumbabarire, mundekure. Urashize none. Aha twagiye. Ngiye kuzana papa, ndamuzana, mwegame muri hano, ngiye kumuzana tumwibe, ariko amafaranga ari buduhe turayagabana. Ntabwo ari ibyo cyangwa ni Nibyo, genda ariko. Telefone, oya, turaba tuyihamanye. Telefone murayihama? Turayamana, wiruka wadusanga aha. Nase telefone yanjye, ok, nariba, ariko amafaranga ari buvemo turayagabana. Naribi, wowe genda, uri gutinda mu mayero. Amafaranga. Urashize noneho. Mubwire ko muri bande? Oya. Uvuga ati ntabo nzi. Nari nyine urabona. Nisubire mu nzu, ndumva ibyo mbwana. Umva yewe, hari ibintu twari twarakoze twebwe nk'umushinga wacu n'abanyeshuri, nari ndi kugira ngo ni njyewe wabaye uwa mbere, igiti cyo nateye nicyo cyakuze, reka Wagiteye he? Aho ngaho kuri iyo pepiniyeri yo twahumbitse turi abanyeshuri, ni igiti cyo nateye nicyo cyakuze kurusha ibindi. Rero ejo bundi ku karere baravuga ngo baze kumpemba, avuga ati ntabwo bazampemba utarakireba icyo giti, ubanze umpe amanota. Wasanga nawe umembye mbere yaho. Niyo mpamvu rero ndi kuvuga ngo tugende nyikwereke icyo giti mbere y'uko bo bakibona. Ubu nibyo umpamagare? Ni none se urumva bidafite agaciro? Oya, ndaba genda, ndaguhemba n'ubundi. Ese papa, Ibyo urumva, reka, ibyo naba ndi guta igihe cyanjye. Ese papa, uzi ko uri imbwa? Abantu bameme bakampemba, wowe utaramemba. Ubwo ndi n'imwe? Oya, aho nako aho ngaho ni ururimi runyereye, ni ururimi Ubu mva runyereye. ahangaha ngende ku ishuri, ngiye ngo ubu Ntabwo ari ku ishuri. Ni he? Ni muri kano kayira kajya ku ishuri, ntabwo wagera ku ishuri. Ngwino tugende, urabona igiti cyo nateye. Mbese n'abandi banyeshuri mwiganye bariyo? Nabo ojya. Abandi ko babaye aba nyuma se, bazana abantu ba nyuma gute? Njye wabaye uwa mbere, nicyo ngiye kukuratira icyo giti. Aya, tugende, ntacyo. Ngwino tugende, banguka, banguka, banguka. Tugende. Tugende Ntacyo. nkwereke icyo Turebe. giti. Papa, wamanitse amaboko. Manika amaboko. Manika amaboko, ni ukuri kw'Imana. Afasha, manika amaboko, ibyo uri kubibwira Papa, uri kubona aba bantu atari abagome? Ni ukuri ngiye, mu mbabarire nigende. Cya giti. Nta n'ikintu. Ugiteye cya giti karwi. Ikihe giti? Uje kumanika idarapo, uri mu biki? Nuse wamanitse amaboko, abo bantu ni abagome. Uri Ni ukuri. gusezera. Barakugirira nabi. Uri gusezerana se? Ese papa, wamanitse amaboko hakiri kare tukigenga? Reka reka reka, barababeshye. Ngaho niyongere yigagaze. Kandi nari nakubwiye, iyo umanika amaboko kare ntabwo baba bakuziritse. Ako kuri kubivuga nk'aho musanzwe muziranye, uri kundeba. Reka da, aba bantu ntaho mbazi, hari aho mbazira? Umva, ibyo ngibyo ntabwo bitureba. Ibintu byose mufite byose hasi. Uvuga ko ari byo nakubwiraga, ibintu byose ufite shyira hasi. Hakuvuga ngo nshyire hasi, wumvise bavuga njyewe njyenyine cyangwa bavuze ngo dushyire hasi? Hanyuma uwo nguwo we kadashyira hasi? Papa, ntabwo uri kumva? Washyize hasi. Ariko se ushyira hasi, ushyira hasi mfite iki? Papa, ntabwo wakinira kuri telefone yawe. Nako wahe telefone yawe papa? Uzi ko bafite telefone? Oya, nako uzi ko bahaye telefone yawe, batureka tukigenda. Telefone nyuma nyikuye heza, nta n'amafaranga 5 mfite, sibye utu dushyimbo ntoraguye mu nzira hariya. Ibishyimbo na nyoko! Twigeze tukubwira ko dukeneye imbuto? Twavuze ngo ibintu byose mufite byose hasi. Ni ukuri pe, nta kintu dufite. Nako turabifite, muze mu musaka. Ariko si ibyo kunsa kubizanye ute? Bagusake nyine. Ujye dage, nta kintu ufite, ubwo ntibankuremo ikiziriko rwose. Noneho rwose umusaka. Wari gusa banseke, wowe ntibankuremo ikiziriko rwose, mukibamo nigende, mukuremo nigende rwose, mukuremo ikiziriko, mukuremo ikiziriko. Ndapfuye noneho. Papa, vugisha ukuri, nta kintu ufite. Ese ubu ko bansatse, ubonye hari ikintu babonye? Kino nta kintu ubu, Mana nyagasi, nta kintu mfite. Papa, uzi ibyo uri gukina nabyo? Yewe, ndabona nyuma y'ibyo dukoze twamurekura akigendera. Oya, buretse, reka tugende, tugende. Genda, ndagusanga imbere. Tugende kureba cya giti wateye, ariko cyo twari tugiye kure ako. Wowe genda, igiti cyose uri bubone mu nzira ninjye uraba waragiteye, n'icyumbi ninjye uraba wagiteye, n'ibyumbati, byumbati ninjye wabiteye. Eh? Ninjye wabiteye ibiti byose n'ibibonobona. Genda, ndagusanga imbere, ni ukuri, ni ukuri. Apo utwakitara n'undi umuzigo wacu turawicyuye. Telefone yanjye? Aho utaho kutazira kurukana, amaze kukubona. Sha, nimubona mucitse mumenye ko ndimo. Ahubwo sha, uzi ikintu dusigaje? Ni kimwe, kaze nkwereke. Ni urushyi, ni inkuba. Urashize noneho. Iyi niyo deal mbi ya mbere muri iki gihugu.